kugira ngo nze ndebe ko nacurangira Imana ibintu biryoshye n'abantu b'Imana. Niba abantu bashaka kuko baravuze ngo muzane umucuranzi w'iki w'umuhanga ukibonge yakana kuba nuko hariho n'abaswa arufata do undi ari muri do dièse ari n'abashaka gitari agasharura note akavuga ati naha twarepeteye agasharura ejo rero yuruka himbura agasharuye urahakura uri ngange ni so dièse ati nyibuze twarwana. Imana yacu ni Imana y'ibintu byose ikeneye ibintu biryoshye yo gushyira ibintu bibi ngo nuko ngo dufite ngo imbaraga zayo urumva oya tugomba no kwiga umuziki ko urakoze kuba tubaje kukamansiona komeza. Ubundi wowe uba muri Betania ugemba muri Hoziyana yego uyaba muri Shalom yego uriya Betania ubwo ni mu ubwo uryo ngiye kubivuga simbyitagera igihembo simwe no kuvuga ngo Betania guhembe yego cyangwa nawe ngo ubwire Betania ngo mpembe oya ahubwo Betania ikwiye kumenya kubamo hanyuma nawe ukamenya kuba muri Betania. Je numva ari uko kuntu nabidefinisa aho harimo ubwiro kubera yuko tumenyane korari yanjye ncurangira niba ndi umunyempano kandi Imana yemera ko umuntu yatungwa n'impano yamuhaye cyane rwose. Turabasuhuje inshuti bakundwa mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bya Iyobokamana TV. Nkuko rero tudahwema kubagezaho ibyiza bikomeza guhembura ubugingo bwanyu, niko tugenda dutumira abantu benshi batandukanye bafite impano zitandukanye mu rwego rwo gukomeza kugira ngo turebe ko twakomeza kubaka uyu murimo w'Imana kuko ari cyo twahamagariwe. Umuririmbyi ari mu mwuka we yararirimbye ngo mwami nkoresha icyo wampamagariye. Kuri kamera murahabona amasura abiri na gatatu kuko nanjye yanjye murayiruzi atandukanye. Uwo muvugana rero presenter w'iki kiganiro tugiye gukorana uyu munsi Iyobokamana TV ngiye nitwa BKM cyangwa se Bikorimana Emmanuel. Hano imbere yanjye rero ahari bagenzi banjye nazanye kugira ngo baze kumfasha iki kiganiro tugiye gukora. Ni ikiganiro natumiyemo abacuranzi cyangwa abanyamuziki. Amasura yabo ahari si ubwa mbere uyabonye cyangwa se ni n'ubwa mbere uyabonye, ariko kuba babonye ubwa mbere cyangwa batabazi ndagira ngo dutange amahirwe kugira ngo namwe mubamenye maze babashe kutwibwira duhereye hano. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Niyibahorene. Yego. Ndo umugabo. Yego. Tumudamu n'umwana umwe dutuye mu cyahafi. Yego. Dukora umurimo w'Imana Nyarugenge kuri ADPR. Yego. Ndumva ibyo bihagije. Yego. Murakoze cyane. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye amazina yanjye nitwa Iracyaturagiye Israel. Nkaba ndi umugabo w'umudamu umwe ndetse n'umwana umwe. Nanjye nkorera umurimo w'Imana muri ADPR Nyarugenge. Nkaba ndi umucuranzi. Shima Yesu. Yego. Urakoze cyane Israel na Rene. Tubahaye ikaze ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane. Tubahaye ikaze mw'uru rugo rwose rw'Imana. Sinzi Iyobokamana TV nimba musanzwe muyizi. Dusanzwe tuyizi, tunabana nayo kenshi, namwe turabana kenshi. Ahubwo murakoze kubw'uyu munsi none twabibutse. Twajyaga tuzana abahanuzi, abigisha, abantu b'ibyiciro bitandukanye bafite impano zitandukanye, ariko uyu munsi none twavuze ngo reka dushyiremo ikirungo tuzane n'abacuranzi. Ubundi ibintu bitari nk'umuziki birabiha. Bifite ikibazo. Ibintu bitari nk'umuziki birabiha. Kuba korari yaba iri kuririmba nta muziki birabiha. Uzi niyo pastor ari kubwiriza ari akazi cyari kumva inyuma ye, uzi ukuntu bimukurura bikamwinspira. Mu by'ukuri rero umuziki ni mwiza. Umuziki ni mwiza. N'ubu ngubu Israel araza kudukoreraho ndabona hari inyuma kariho. Arewe nushaka ukiyegereze. Uyu minsi asigaye n'umuhanzi. Ku giti cyose cyangwa ku giti cy'abantu. Ku giti. So araza kudukoreraho gatoya kugira ngo nyine n'abantu bamenye ko turi kumwe n'abacuranzi. Rero no kuri turabishimiye ku Iyobokamana TV. Murakoze cyane. Turabishimiye muri abacuranzi. Ucuranga iki? Mboje ndo umucuranzi wa gitari solo. Yego. Ariko mu ishuri nize piano. Yego. Ariko nyuma nyine mpinduka wa gitari solo, ariko bitavuze ngo na piano sinyicuranga kuko ndi umuproducer. Yego. Kandi muri studio akenshi bifashisha piano na gitari. Aryo ukora production. Studio bahe. Iba mu cyaha. Tubwire n'abantu ko twitugwe na producer kuko
wabona ejo wari ukenera serivisi zawe hano ni kuri televiziyo irebwa n'abantu benshi kandi barimo abaririmbyi batandukanye ubwo rero wenda turaza no kugera kuri uwo mwanya nyuma wenda wo kuvuga ibyo dukora abantu bakenera n'ahantu babisanga rero tuje hano wowe ucuranga bass ucuranga gitari ya bass ugiye icuranga rwose nkumva ndi kubyumviramo imbere Imana igomba kandi ngira ngo wize muzike ku Nyundo wize ku Nyundo Imana igumugisha cyane nanjye ndi umucuranzi nubwo uyu munsi nagaragaye nk'umunyamakuru tugiye gukorana ikiganiro ariko kandi nanjye ako kantu k'ubucuranzi nkibitseho iyo mvuye kuri mikrofone nanjye negura inanga ngacuranga ndi umucuranzi nkaba n'umwanditsi w'indirimbo ucuranga indirimbo ucuranga muri korali nimba ufite korali ucurangamo ndayifite ncuranga muri Shalom kwaya ya ADPR Inyarugenge Nyabihanga gerayo Shalom kandi tuboneho no kuyisuhuza abaririmbyi ba korali Shalom umucuranzi wanyu Israel arabasuhuje sinzi mwe niba mufite korali muri gucurangamo cyangwa umucurangamo bo nanjye ndayifite ngo sincurangamo ahubwo wenda ndi umwe muri bo korali mbamo ubuzima bwanjye bwa buri munsi cyangwa se navuga ko ni korali biba ku mutima w'umuntu urabona nubwo turi abacuranzi tugenda ahantu henshi tugacuranga iki n'iki ariko ufite by'umwihariko korali yawe korali yanjye ni Hoziyana yego ndi umwe muri bo ndi umunyamuryango wa Hoziyana uri umunyamuryango wa korali Hoziyana yego ntabwo ari ukwicurangira gusa ahubwo n'ibindi Imana idushoboje gukora muri korali umuntu arabikora kubera ko uri umunyamuryango kuko umuntu aba ari umunyamuryango muri bo wowe uri umushalomo nk'umunyamuryango cyangwa urimo nk'umucuranzi ubarurirwa muhe muryango nanjye ndimo nk'umunyamuryango muri Shalom umunyamuryango rwose wa Shalom ubamo nkaba n'umucuranzi ibindi umwami ashoboje gukora ndabikora nta kibazo kandi ufasha n'andi makorali atandukanye menshi nanjye rero niko bimeze ndagengeraho nivuge nk'umucuranzi nigarukeho nk'umunyamakuru kuko twese twahuye turi abacuranzi nanjye ndi umucuranzi nk'umunyamuryango muri korali Betaniya y'Icyangugu ni korali niyo nakuriyemo kandi n'ubu niyo nyarukiye hariya rwose mpita njyayo ndi umuririmbyi wo muri korali Betaniya muri Kigali imbarurirwa iremera kuri ADPR n'urusengero ariko nta korali mbamo kubera bya bintu byo ku biti byacu usanga bitatworoheye kubihuza n'iby'amakorali ariko dukora umurimo w'Imana neza rero ni ukuri turabishimiye cyane kuyobokamana TV tunasuhuza n'abantu benshi bose bagiye batandukanye bazi aba bacuranzi Rene na Israel ndetse na Bikemu na kameramani wacu nuko atabagaragara ariko nawe hari ukuntu ajya kiri gitaho gake kumva n'abantu batanu bafa ubutaha nawe yitwa Israel mugenzi wawe kameramani tunamushimira kuko ni umukameramani ukomeje guhesha iyobokamana TV umugisha kubera impano ze ni we ugira uruhare mu biganiro kugira ngo tubashe kubitunganya nawe ntabwo twabura kumushimira twaje hano rero kugira ngo tuganire twaje hano kugira ngo tuganire tugiye kuganira kandi ku muziki wa gospel umuziki w'iyobokamana mbere yuko tuganira ku muziki mfatira gitari gatoya ni ukuri ngo aya masegonda 45 yo gukora ku iyo gitari kugira abantu bamenye ko twicaranye n'abacuranzi amen nuko rero tunivuga rimwe na rimwe nuko twipresenta nk'aba musiciens tugiye kuganira ku bintu nka bibiri cyangwa bishobora kuba bitatu kimwe kikabyara suggestion turabacuranza ariko bacuranga indirimbo twita ngo gospel sibyo cyangwa indirimbo zaremeye guhimbaza Imana sibyo zitandukanye n'indirimbo za secular cyangwa indirimbo zaremeye guhimbaza isi n'abantu izo ngizo zibaho hari indirimbo iza muri societe cyangwa umuziki ukaza ufite icyifuzo cyo kubwira umuntu directeur runaka ku buryo hari n'indirimbo cyangwa umuziki ukoreshwa mu rusengero witirirwa uw'Imana kandi atari uw'Imana sibyo bakawambika ishusho yo kwera cyangwa ishusho yo kwitwa gospel ariko wacukumbura ububasha uri kugira ku bantu sibyo cyangwa message ukumva si gospel
gospel bondi ni ubutumwa bwiza. Ushobora kwibaza umuntu ashobora gukoresha igicurangisho cy'umuziki akavuga ubutumwa bwiza ataririmbye. Ni buryo ki ushobora gukoresha igikoresho cy'umuziki kikavuga ubutumwa kandi utavuze. Bo ibyo numva ibyo bintu bishoboka cyane. Cyangwa se sinuvuga ngo birashoboka cyane ahubwo bibaho. Uko nubwo wimbajije biri muri bimwe gihe numva mfitemo nk'icyifuzo. Aha urakoze cyane. Kubera ko yewe ndajya nibutsa abakunzi b'Iyobokamana TV ko iki kiganiro tuzacyagrandisa tukajya dora tugikora nk'abacuranzi tuganira ku matopic atandukanye. Nibyo narimo nkubwira gihe mbifitemo nk'icyifuzo. Uburyo umuziki waba umuti. Uburyo umuziki ushobora kuba wavuga message runaka. Wavuga message runaka kandi nyiri kuwukora atavuze. Ataturuye n'akanwa ke ngo avuge kuko mu ishuri hari icyo bita hari amanota y'agahinda. Hari amanota mu buryo bwa muziki bita y'agahinda. Akaba ari n'amanota y'ibyishimo. Rero iyo ushaka gukora iyo ndirimbo ugendera kwa ayo manota. Ubundi akenshi bavuga ko amanota y'amamineri ubwo kubaza imiziki nyine amanota ari mineri uburyo bayakuramo indirimbo z'agahinda. Igihe cyose wumvise umuziki utarimo ijwi ariko wumva ari mayino ari mineri urimo iyo njyana ya mineri, bishoboka ko wakwihutira kumenya message kubera impact umuziki ukugize. Ni ukuvuga ngo umuziki cyumva ushobora guhita ubabara kandi wari wishimye. Ariko kandi ngo n'umwami Sawuli iyo yaterwaga ari imyuka mibi bazanaga umucuranzi w'umuhanga. Sinzi nimba aririmbaga bavuze umucuranzi dushobora no kwasoma tukareba. Ariko ni umucuranzi. Sinzi ni muri Samuel wa mbere ibice 16:15. Samuel twasoma kugira ngo tutaza kuvuga n'ibitari byo. Samuel wa mbere ibice 10 byacu ni ijambo ry'Imana murongo wa 16 cyangwa no kuwa 16. Cyangwa ushobora no guhera kuwa 14. Nta kibazo. Avuga ngo soma ku buryo abantu bumva Samuel wa mbere ibice 16 cyangwa se igitabo cya Samuel cya mbere ibice 16 tugera ku murongo wa 14. Titre iravuga ngo Dawidi ahakwa na Sawuli abo mucuranzi we. Icyo gihe umwuka w'Uwiteka yaravuye kuri Sawuli kandi umwuka mubi avuye ku Uwiteka yajyaga amuhagarika umutima. Maze abagaragu ba Sawuli baramubwira bati dore umwuka mubi uva ku Mana, ni uguhagarika umutima. Databuja tegeka abagaragu bawe bakuri imbere bagushakira umucuranzi w'umuhanga. Maze umwuka mubi uva ku Mana naguhangaho ajya gucurangira ukire. Nuko Sawuli abwira abagaragu be ati nimunshakira umuntu uzi gucuranga neza mumunzanire. Muri make niyo umuntu yagezaho kugira ngo birumvikana cyane. Twebwe turi kuvuga ko impact y'umuziki ishobora kugira ku muntu w'Imana cyangwa ukuntu umuziki wonyine ubwawo ukoreshejwe neza ushobora no kwirukana abadayimoni. Sibyo nicyo kintu turi kuvugaho. Ariko umuziki uturuka kuri inspiration y'ijuru. Sibyo murabyumvise aho ngaho ngo turwanira kuri gospel. Ahubwo umuntu ashobora kwibaza imiziki y'abacuranzi bacuranga bari wowe n'uhe mwuka. Sibyo imiziki itandukanye ese abayobowe n'uhe mwuka. Umuziki rero ugira uburemere ku muntu cyane bunini no mu kumuhindura na character. Buribona ko character z'abanyamuziki zijya gutandukana cyane n'iz'abandi bantu. Ubundi banze tubwire gato ya Israeli umuziki niki. Murakoze. Ubundi umuziki ni ijambo rimwe ryakumvikana neza ni ihuriro ry'amajwi. Ni ihuriro ry'amajwi ashobora kuba arimo ibicurangisho runaka. Ashobora kuba arimo wenda ibintu amajwi runaka y'abantu cyangwa se ibicurangisho bitandukanye. Ariko none ayo majwi akaba ari mu rwunge rwumvikana neza rukora ku mutima ruryoheye amatwi. Bajya babidefinisa neza mu Gifaransa ngo c'est l'art de combiner les sons d'une manière
agréable. Yes. Donc ça veut dire que ça doit être agréable. Si c'est pas agréable, c'est pas la musique, n'est-ce pas? La musique. Ndatekereza ruko. Nibyo rwose. Iyo formule y'umuziki irasobanutse ngo umuntu wese ajajinga kumucuranza acuranga neza acuranga nabi atarabyize no mu ishuri. Siko kuri se kumva ko umuziki uryoshye cyangwa ubishye ntibigusaba ko wagiye kubyiga. Oya. Ni kamere mu Imana haye umuntu kutabyana yego ni ibintu Imana haye umuntu ni ibintu yaduteretsemo turemye mu buryo tugomba kuryoherwa no kubihirwa cyane rwose sibyo yego rero nukirwa akanahumurirwa n'umuziki nawo nuko bimeze ari niyo mpamvu umuziki ushobora kugira impact ku buzima bw'umuntu bigakunda cyane rwose ari niyo mpamvu abacuranzi bamwe badakijijwe bashaka guprofitisha ikintu kibari misi sibyo sizirima mu nyumva ngo bashatse kuvuga kuko no mukanya tugiye kuhaza ku bacuranzi bo mu rusengero sindinjira neza muri topic y'uyu munsi ariko umuziki ku bantu bawukoresha hari abantu bawukoresha mu nyungu zabo kugira ngo bagere ku cyo bashaka kandi bikabakundira kuko umuziki ufite intego yo gutransforma ufite intego yo guhindura umuntu biroroshye ko wacuranga neza ku kantu nkaryoherwa nkaza kukwegera buhoro maka nicaye ku birenge byawe kubera ko wakoze ikintu gikora ku mutima wanjye kikankurura none twe turi kureba ni gute igikoresho cy'umuziki nk'abacuranzi bacuranga indirimbo z'Imana ba gospel twagikoresha nk'inzira izana abantu kuri Kristo aho kubikoresha mu zindi nyungu zacu gusa ariko tudatekereza ubwami bw'Imana. Hari ikintu nshaka rero ko tuganiraho muri iki kiganiro. Hari umuco uba mu rusengero mu bacuranzi benshi bagiye batandukanye umuco bita amafaranga muri gospel urimo cyane. Hari ukuntu abakristo bawufata n'abacuranzi bawufata hari n'ukuntu abapasteri bafata icyo kintu guha umucuranzi amafaranga kuko yacuranze sibyo none tugiye kwibaza kuri aka kana ese ni ngombwa ko umucuranzi wo mu rusengero ucuranga indirimbo zo guhimbaza Imana ahemberwa uwo murimo akora sibyo papa niba ari ngombwa ni ryari yabihemberwa niba ari ngombwa ni ryari yabihemberwa ninde wamuhemba ako kantu ndashaka ko mumfasha tukavugeho turakavuga nk'abamizisiye b'abakristo ntitukavuga twigaruraho ngo turebe inyungu zacu turabivuga ku bwa rubanda na public idukurikiye n'abandi bacuranzi dusangiye ubuntu badukurikiye kandi turabivuga dushingiye ku ijambo ry'Imana. Ubu rero dufunguye ikiganiro twatangira tukaganira ni ngombwa ko umucuranzi wo mu rusengero ahemberwa uwo murimo akora ese nimba ari byo ni ryari ninde ukwiye kumuhemba koko? Murakoze ngewe uko mbitekereza ku giti cyanjye nibaza ko ntabwo ari ngombwa ndabisobanura mu mpamvu ebyiri cyane rwose. Icyambere umuziki ntago wabona ikintu wishyura umuntu ntashobora gucuranga mu nzu y'Imana cyangwa mu rusengero ngo ubone icyo wishyura ibyo bintu kubera yuko niba yacuranze twaze tumaze kubisoma hano mu kanya niba Dawidi yaracuranze imyuka mibi kava muri Sawuli igahunga mu by'ukuri uwo murimo ntago wabona ikintu wawishyurira cyo kuvuga ngo imyuka mibi yagiye ni ya mpano ubwo mwajya mudiringa na pastor ati ninirukana abadayimoni 8 murama yangaye cyangwa niba ushaka kwirukana neza umpamagare nicuranga akanga abadayimoni 8 ni 300 umudayimoni umwe mwadiringa ahandi gukumva cyane mukajya mu biciro ku buryo ngewe rero ntekereza yuko umucuranzi adakwiye gutekereza yuko azajya gucuranga mu rusengero cyangwa azahamagarwa kugira ngo bamuhembe cyangwa bamwishyura kurera ibihembo ngiyo image aba ariyo agenda igaragara. Ikindi cya kabiri nanone mvugaho ese uwo muntu ugiye gucuranga reka wenda dutange nk'urugero wenda ku itorero ryacu dusengeramo ADPR ngiye gucurangira korali ndi muri Shalom ese korali Shalom niba ncuranga gitari ubwo hakaba hari n'ucuranga ingoma hakaba hari n'ucuranga piano twese niba duhembwa ayo mafaranga korali zayakura he? Tuvugisha ukuri yego wenda tuganire hari umwuka dushaka guca yego tuvuge ati buri muririmbyi buri mucuranzi arahembwa ya naya kandi twese tuzi ukuntu bimeze mu itorero ryacu rya ADPR amakorali niyo yimenya mu bintu byose niyo yifinansa nta bijene iva muri ADPR ibisanzu ngo izitere inkunga amakorali
itangwa n'abaririmbyi. Ese umuririmbyi azatanga amafaranga ye kugira ngo ya bandi igizwe n'abantu bane cyangwa batanu bishyurwe wa mushahara, ayo mafaranga abaririmbyi bazakura he, bazahemba abo bantu? Akaba ariyo mpamvu rero ngiye nshaka kuvuga yuko mu by'ukuri ntabwo ngewe nemera yuko umucuranzi ucuranga mu rusengero agomba kumva yuko niba adahembwe, niba atabonye amafaranga, niba atabonye umushahara w'ibyo acurangira, yuko ataza gucuranga. Kubera yuko nta mwana w'umuntu wagushyizemo iyo mpano ni Imana yayiguhaye, kandi yiguha kugira ngo uyikoreshereze umurimo wayo. Yego. Yene nsomera Abefeso ibice 5 umurongo wa 19. Abefeso 5 umurongo wa 19. Abefeso 5:19. Abacuranzi namwe baririmbye mukurikiye iki kiganiro, mureke twumve rwose impuguro z'abacuranzi kandi bubaha Imana. Handitse ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose, muyibishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi mugandukirane ubwo kubaha Kristo. Yakoze cyane Imana iguhe umugisha. Ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Ese mu by'ukuri iyo bajya gushyiramo, tubaze nk'abacuranzi bose, iyo bajya gushyiramo ibihembo kugira ngo umuntu wese ugiye kuvuga ahembwe, niba ugiye kuvuga ubutumwa bwiza, mu kuririmba, mu gucuranga uhembeshe, ese ibyo bihembo byava hehe by'abo bantu baguha kugira ngo nawe uvuze ubutumwa bwiza? Ni iki babona bagura icyo kintu, ni icyo babona bishyura icyo kintu, cyangwa se bakwishyura. Nge rero nkaba numva yuko mu by'ukuri umucuranzi wese ahava akagera ucuranga mu nzu y'Imana, akwiye kumva ko impano Imana yamuhaye agomba kuyikoreshereza Imana. Rero Israel, hari abacuranzi benshi, urabizi nako uyu twese n'umurimo dukora, twese ko turi abamizisiye. Hari abacuranzi usanga banegosiya n'abapasteri ibiciro cyangwa amakorali, bati ngiye niba mutazampa aya sinshobora kuza kubacurangira cyangwa sinshobora kuza kubafasha umurimo w'Imana. Nk'abo bababwira iki? Bashyiraho ibiciro bagapresiza ati nimba atarayasimaguruka. Bameze nk'ababanzi nyine, vuga ati kugira ngo nzabone uko mu miliyoni nimutayima sinzaza. Ikintu nabwira uyu mucuranzi ujya kunegosiya agashyiraho ibiciro, nuko ikintu akwiye kwibuka, nacuranga mu rusengero ejo hakaza undi umurusha, bazi ko amurusha muri urwo rusengero, wa undi uhembwa bazamwirukana. Ibyo dufite ubuhamya bw'ahantu henshi byagiye biba, sibyo? Bakaba bamuhemba, haza undi umurusha bagahita bamwirukana, bagahemba wa wundi umurusha, cyangwa se wenda abarakazi nyine niko kabaye akazi. Turaza gukora ikiganiro cyacu ariko ku rwego duha ubutumwa rusange abacuranzi ariko n'abapasteri, turabaha message z'ibyo bagomba kurekonesa ku bakozi b'Imana en general. Nkuko pasteri bamurekonesa mu rusengero kuba yarafunze akazi kagafunga na biro, urumva akaba abasha kwagisesinga ku maturo n'icya 10, sibyo? Kugira ngo abe hatunga umuryango we, kuko yasize ibyo avuga ati ngiye kurera igice cy'aba bantu, sibyo? Ngiye kurera igice cy'ubugingo bwabo, nabo baramfasha kurera icy'umubiri. Kuko umucuranzi nubwo bimeze utyo, umucuranzi ariko titre y'umucuranzi ntabwo ikwiye kuganziya ndi umukristo. Nicyo abacuranzi bishi batajya basobanukirwa. Ubu ugasanga abacuranzi bameze nka ministeri yigenga, sibyo? Ugasanga ameze nka ministeri yiyenga mu itorero. Ubwo ari ikiganiro cyacu kiraza guha ubutumwa abapasteri, igihe ubutumwa abaririmbyi mu makorali, igihe n'ubutumwa abacuranzi bagenzi bacu, ariko wari ukivugana. Murakoze. Wenda icya kabiri nashakaga kuvugaho, nuko umuziki muri iki gihe none tugezemo, umuziki ni umwuga, sibyo? Umuziki ubusanzwe umuziki ni umwuga. Ngiye nize umuziki kugira ngo mbesheho, très bien, sibyo? Très bien. Rero niba narize umuziki kugira ngo mbesheho, Imana ifite uburyo bwinshi ishobora kunyuzamo, kandi umuziki ni mugari, kugira ngo wa muziki wanjye nize umbesheho. Ariko ntago nzicara ngo numve ngo ngiye gutungwa
n'umuziki wo mu rusengero gusa n'amakorari ampemba ntagatinga ibyo ngibyo numva ko ari byo bigomba kuzambesha ku buryo nutagira korari izaguhemba ku cyumweru utazaterana ati se none nzari mu rugo ndyamye ngo ntago bampembye uyu munsi ntari nyafite none utijatse nakwiryamira uvuga ko uri umukristo uri umucuranzi ariko mbere yo kuba umucuranzi wabanje kuba umukristo ntago babyita rinye baravuga ngo nta kontra mfite ngo mwimisa abantu ufite ga kontra se uyu munsi nta ga kontra reka niruke nakazi no kwiryamira ubwo rero narimvuze yuko umuziki nanone ku rundi ruhande ni umwuga sibyo ariko ni umwuga ubeshaho umuntu mu buryo bwiza sibyo twese tubayeho kandi Imana itubeshejeho dufite imiryango kandi dukora umuziki no muri corona ntitwapfuye Imana yatubeshejeho nta sengero turi gucurangamo nuko nta sengero ducurangamo uraza no kumansiona gatoya kuko mu kanya tugiye kumva na Poedo via Irene uraza no kumansiona gato hari amafaranga abacuranzi bagenda babona mu rusengero pe ku kwezi ari nayo abantu benshi bita ibihembo sinzi icyo wabivugaho ngewe wenda ikintu nabivugaho nuko buriya umuziki ntabwo nanone usanga bari abantu benshi bafite iyo mpano yo gukora umuziki ubwo rero ikintu nashaka kuvuga niba umucuranzi yitanze akaza kugucurangira kandi namwe murabizi uri pasiteri w'urwo rusengero sibyo wenda reka mvuge nk'aya matorero asanzwe wenda atari nk'itorero rya ADEPR usanga nk'amakorari ariyo yafasha abacuranzi mu bintu byose sibyo ariko niba ari pasiteri w'urwo rusengero abacuranzi bakaba baza gucuranga kandi nawe ukabuzi yuko nta kundi kuntu babayeho n'ibyo kandi baza ku rusengero kane mu cyumweru ubizi ko nta kandi kazi bagira kiraho uburyo bwo kubafasha ntago mbyanze rwose niba se umucuranzi aza gucuranga ataye umuryango afite umugore n'umwana nta kandi kazi afite inzozi y'abandi azayishyura iki azaba hatese sibyo nanone twongere dutekereze kuri uwo mucuranzi ukazaba ariko kandi abantu badukurikiye ariko simuvuga izina yanyica nkubita nari upase nacurangiraga yarambwiye ati ngwino umfashe umurimo w'Imana gutya na gutya nanjye nzajya amenya ubuzima bwa umwanya Imana itaraguha akazi sibyo numva ariko ko ni byiza kabisa ndavuga ati nubundi umurimo w'Imana yukoze neza uragutunga ntabwo ngiye wanga ushobora simbike uragutunga kuko n'abapasiteri batunzwe yuko bavuga ubutumwa bwiza birabatunze nta kandi kazi bagira bamwe nubwo hari n'abandi bakora ariko ubutumwa bwiza buciye mu murongo w'ukuri ubundi buba n'igishoro cy'ubuzima bigakunda kuko Imana siyo yareka umuntu wayo ngo apfe nabi yicwe n'inzara kandi ayikorera hari umupasiteri nacurangiraga wamfataga nyine nako sinamucurangiraga mu izina rya Yesu byakitwa ko ari we ari umupasiteri twakoranaga umurimo w'Imana ati kubera ko wenda utaye ibyawe ndajya nkorekonesa ngire gutya nkwishyurira inzo ngira ariko noneho iyo nibeshyaga gato nkakererwa nk'iminota 20 n'ukuri kose abakristo bari kwivumbura amafaranga yabo baguha vuga nimba akazi kakunaniye dushaka undi muntu izina rya Yesu ibintu nyine yabigize akazi yabishyizemwe amakontara yaranambwira yigeze ambwira ashize nk'amezi 6 ati dusinye none ati ndabona amatura ari kuboneka ariko abo bapasiteri nabo ni bamwe b'abatubuzi b'abacuranzi nako b'abacuruzi baje gucuruza Imana ikiganiro tuzagikora kibe kinini tuzagira ibice tugende tugikoraho dore ko n'amasaha ari kugenda tujyana tuzagikora ubundi kibe kinini tuvuge ku kintu icyo ari cyo cyose kibangamira umucuranzi mu rusengero nabwo bituma ari abacuranzi benshi bakura kuba ibirara byo mu rusengero no kwiba ni ikintu tugiso hari umucuranzi twacuranganaga rimwe udufaranga bamwemereye bajya bama ku kwezi badutindije ahita aterura agapiyano ati bise nabivoma dusingiye arihemba turakomeza tugende tubyumva twese ariko duhe na Irene umwanya atubwira ukuntu abitekereza murakoze cyane mu buryo mbitekereza ntabwo sindi kure cyane y'ibyo Israel avuze ariko nanone ngiye mbyumva mu buryo bubiri yego hari n'ijambo ry'Imana nahoze nsoma hano mu Bakorinto ba mbere yego kitabo cy'Abakorinto cya mbere ibice 9 n'umurongo wa 13 avuga ngo ntimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero nge numva umucuranzi ucuranga mu rusengero watubaje ngo ni ngombwa ko ahemberwa iyo byiswe igihemba ahembwa nande rya nicyo kibazo turi kuganira rero ndabyumva mu buryo bubiri yego gusa jewe sinabyita igihembo yego nanone ntakuriye kubaho nanone
nk'intabwa mba ariko mbivuga yego nk'intabwa ariko rimwe na rimwe nanone nabyo bituruka no ku mico y'abacuranzi yego nk'uko tugeze kubivuga nara mu gitabo cya Samuel tuvuga kuri Dawidi na Sawuli wibuka imico bavuze ya Dawidi yego ngo yari umucuranzi w'umuhanga yego icyo kintu cy'ubuhanga kirakomeye kandi ntabwo tujya tukita abacuranzi bo mu matorero atandukanye aho usanga umuntu yambaye ejo ati ni iby'Imana nta kibazo uko mbikora kose ati ndagenda nka Gideyoni ndagenda uko imbaraga zanjye zingana urumva icyo kintu abantu bari bakwiye no gucurangira Imana bariza ahubwo umuziki cyane nibyo tubivugaho byose niko bimeze njye nigeze nisuzuma nsanga acuranga nabi nsa nusezeye gucurangira amakorari n'isengero hatoya Imana singiye kujya nyibeshya nimba umuhanzi w'isi ajya imbere y'abantu agakora ibintu bagakoma amashyi bakishima kuko yabyize njyewe gucurangira Imana isumba byose yaremye byose nahise none inzira burya nabaga Uganda ndi kwiga umuziki muri bya bihe byose kugira ngo nze ndebe ko nacurangira Imana ibintu biryoshye n'abantu b'Imana niba abantu bashaka kuko baravuze ngo muze n'umucuranzi w'iki w'umuhanga ukibongeye akandi kuba nuko hariho n'abaswa arufata do undi ari muri do dièse ari n'abashaka gitari agasharura note akavuga ati naha twarepeteye agasharura ejo rero yuje ukahingura nagasharuye urahakura uri nyange ni sordieza ati nyibuze twarwana Imana yacu ni Imana y'ibintu byose ikeneye ibintu biryoshye yo gushyira ibintu bibi ngo nuko ngo dufite ngo imbaraga zayo urumva oya tugomba no kwiga umuziki ko urakoze kuba tubaje kukamansiona komeza mpamvu nabivuze ngo bavuze umuhanga ariko hari n'izindi kriteria bashyizeho ni umuhanga mu gucuranga umunyabwenge washaka nundi yakongera akasoma twahavuze ngo ushimwa n'Imana ngo uzi kuvuga neza mbega urumva ibyo byose ni ibintu biranga umucuranzi ukwiriye kuba ari mu rusengero wundi kuko nubwo Sawuli yahangagaho niyo myuka mibi yabaga ivuye he ku Mana ni ku Mana ntabwo ari imyuka mibi yavuye kuri shitani ni ku Mana rero mu ruhande rumwe ubundi uwo mucuranzi waje ku mwami byanze bikunze yarahembwaga nge niko mbyumva yari umuhanga mu byo akora nk'icyo gihe none hagiye kwa Sawuli yatumye yitangaza ryo kujya kumuselekisiyona munzanira umuswa ni kondisiyo ikibazo mfite nta muswa wa mucuranzi wakirukana munzanira umucuranzi w'umuhanga ibyo wenda nibyo ku mwami nicyo nari bivuye nuko nashaka kuvuga ku bacuranzi nari bivuze ngo biterwa rimwe na rimwe n'imico y'iki y'abacuranzi kuko ubundi umucuranzi ntabwo abona icyo umuhemba wenda muri iyi minsi n'amashuri yaragutse arimo aranaza no mu gihugu cyacu ari kuza tugize amahirwe haza n'andi menshi icyo gihe rero iyo bikomeje kugenda tujya muri iryo terambere hari n'ibintu bigenda bihinduka no mu itorero muri iyi minsi turi kuvuga ngo ntitubyemera ko bahembwa sinzi n'ubundi buryo nabivugamo ubundi guhemba ni nko gupatanisha umuntu umurimo ukamubwira uti nkorera bino bambwiye kubikora neza nzajya nguhici ni ikiguzi cya serivisi icyo bita guhemba rero rimwe na rimwe twebwe ubundi wakuriye kuvuga ngo ugiye guhemba umuntu kuko wabaye korari wenda Joyous ni urugero uriya Joyous ugiye ugacurangamo Joyous abantu benshi barayizi barayireba murayizi iguselekisiyo nye ibigiye kuguhemba kuko nayo igiye gukora ibintu bijyanye n'imiririmbire ihambaye ariko rero twebwe rimwe na rimwe usanga n'abantu birukira gushaka abacuranzi ariko rimwe na rimwe n'iby'imiririmbire byo bakumva byo nta kibazo nuko bimeze nta kibazo bikagumuka nari mvuze ni hari ijambo rimwe nasomye hano mu Bakorinto ba mbere ibice 9:13 bivuga ngo nimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro ariko reka nsimuke njye kwa 17 nanone niyo mpamvu buriya iyo usomye Bibiliya hari n'igihe Bibiliya ivuga umurongo umwe umuntu akumva yagendera kuri uwo akawitwaza ahantu hose akawucuruza Pawulo akunda abanyantege nke benshi bagira imirongo igenda ibadefanda urumva ati Pawulo ngo nibuzi yuko ngo inzoga ngo kunywa gakeya ngo nta kibazo ngo kubwinda yakunaniye kandi ngo yatubuye ngo inzoga arara kwije imirongo igenda ibarengera Pawulo yarakomeje avuga kwa 17 ngo iyo mbikora mbikunze
wumve noneho ukuntu ahise avuga iyo mbikora mbikunze ndagororerwa ariko iyo mbikora ngo nonwa mbitewe gusa nuko mpawe ubusonga iri jambo rero ubusonga ni rya rindi ryo gukuza abacuranzi mu rusengero urumva ririya jambo ryo gufata umucuranzi ukavuga ngo niba adahari soruti yapfuye mana yacu mbega ubwo birarangiye kwizerera mu mucuranzi uwo si umuco w'abakristo ntabwo ari umuco ujye mumenya ko imana ihorana ibitambo ukuri kose umucuranzi arakoroze korali imana yanjye tubaga telefone cyangwa ugati twari kuza tuvuye i Kigali none abacuranzi babiri bacu twababuze mu izina rya Yesu rero nicyo mbivugiye yego ubundi nemera yuko ubundi umucuranzi yagakwiye gutungwa n'iyo mirimo y'amaboko ye yego ni nako birivuga na Bibiliya mu burenganzira ngo uduhere umugisha imirimo y'amaboko yacu ariko ikintu ngiye mbona kibyica kimwe abacuranzi bagira imyitwarire mibi mu rusengero nicyo tuzagarukaho nicyo mvugiye n'iri jambo ryitwa ngo ubusonga yego n'abaririmbyi nabo bagatuma bashyira abacuranzi hejuru bakagira ubusonga nyine bakabashyira n'ahantu hejuru yego umucuranzi n'agatangira kumva yuko yabaye ikigirwamana yego ariko mu by'ukuri wenda yakwiye gutungwa n'iyo mirimo y'amaboko ye niba yaragiye no mu ishuri akabyiga ariko hari kondisiyo z'umuntu igomba gutungwa nawe ukuntu aba ameze imbere y'Imana uhereye no muri Samuel hariya twasomye uriya mucuranzi bahamagaje ahubwo abantu bose abacuranzi bakwiye kwirebera aho hantu ese koko nanjye mu bagenewe gutungwa n'iyo mirimo cyangwa n'uriye inkike ngwamo ako kantu ni sawa ubwo rero njye numva mu rusengero ni mu rusengero no muri korali ntabwo ubundi wowe uba muri Betaniya mba muri Hoziyana yego uyaba muri Shalom yego uriya Betaniya ubwo ni ubwo uburyo ngiye kubivuga simbyitagera igihembo simwe no kuvuga ngo Betaniya guhembe yego cyangwa nawe ngo ubwire Betaniya ngo mpembe yego ahubwo Betaniya ikwiye kumenya kubamo hanyuma nawe ukamenya kuba muri Betaniya je numva ari uko kuntu nabidefinisa aho harimo ubwiro kubera yuko tumenyane korali yanjye ncurangira niba ndi umunyempano kandi Imana yemera ko umuntu yatungwa n'impano yamuhaye cyane rwose urusengero nicaye nanone yego ntubyitwaze nawe ntiwirengagize ko iyo mpano yawe idakuraho kwitwa umukristo sibyo itorero ndimo ndi umucuranzi nirimenye ko ndirimo ariko nanjye menye ko ngize ute uri umunyamuryango waryo uri umwe muri ryo cyane rwose ese ujya ngo si conclusion cy'ikiganiro rero hakwiye kubamo ubunyamuntu bwo kuvuga ngo yego ubundi abantu bakwiye ku abanyarwanda tugira nyine ikintu cyarenzaho yego cyo mbega niba unababaye uraseka yego niba wishimye kandi wishimye unababaye yego muri make nta kuri tugira no kuvuga ngo dukwiriye no kugira imibanire yacu twebwe abaririmbyi n'abacuranzi cyangwa n'itorero n'iki dukwiye kuba nk'abantu nyine bari mu itorero ry'Imana yego kuko ubu ngubu ubona tumeze noneho ntabwo urabona amakorali mu rusengero se yaririmba ko abahanganye yego cyane rwose biba bitaniye no kujya kureba APR na Rayon amakorali asigaba mu kintu kimeze nka competition icyo korali yose njye hari korali nzi ntabwo nshaka kuyivuga izina y'Iburengerazuba yahuye n'indi korali bamenya ko ariyo bazahora kubera ukuntu bazi imbaraga bafite mu kuririmba bitwaza ikipe y'abafana bitwaza ni korali rwose yo muri ADEPR navuvuze urabaje bari matu urumva ati urumva bakajya bavuga ati nyine bafana babateguye banza banabahemba timwe nimuza kubona tugezeho kuri stage duhagurutse muhite muhaguruka namwe urumva bitwaje ikipe y'abafana bakomeye hari n'indi korali batumira ahantu yakumva ko izahura na korali ingenzi yayo kavuga ati twe iyo joro ntituyishaka itorero ryaratubujije urumva cyangwa bakohereza abantu b'ingabo z'abatasi ngo bajye gutata korali zabo ukuntu ziririmba mu izina rya Yesu tugomba gukora umurimo w'Imana kuko iki kiganiro nshaka no kugikorana kandi n'amakorali hari abakobwa ndi gutekerezaho bo gutumira n'abamama baririmba dukorana na bikiganiro cyo guhugura amakorali twese dukorera Imana imwe amatitire yose twaba twambaye mu matorero atandukanye yaba uri bishop yaba uri apostle yaba uri umuririmbyi yaba uri umunyamuziki indangagaciro
ndi umukristo ijya ibanziriza andi mazina yose dushobora kwiyita cyangwa dushobora kwitwa. rero tukiri aho ngaho mbaga nshaka kubikonkluba gutya, uriya itorero ryacu ryembona rikwiriye kugira ikintu ridufasha mu bijyanye n'ibyo turimo bya muzike yacu n'abaririmba. Navuze n'ubundi ko ari ubutumwa dutanga ku matorero atandukanye, ubwo wabutanga kuko turi kugenda dusoza ikiganiro n'ubundi iyi topic tugiye kuyisoza gutya muri ubu buryo, sibyo? Buri muntu agiye kugenda agira ubutumwa atanga, noneho n'aba followers b'Iyobokamana TV bazagira comment baduha, banadusabe n'ibindi babona twaganiraho, nubwo natwe tubifite tuzakomeza kubana muri iki kiganiro. Rero dusoza iki kiganiro cyacu kubw'umwanya wacu mutoya, tanga ubutumwa ku bacuranzi, sibyo, ku makorari no kwitorera. Muri make yagewe nakubwiye ko ubundi nemera ko umuntu atunga n'imirimo y'iki y'amaboko ye, ariko muri discipline runaka. Yego. Rero ubutumwa numva sinzi n'ibitorero ryacu wenda ribyemera neza, ariko numva nta n'ikibazo kirimo. Yego. Ubundi buriya makorari yagakwiye kuba, ubundi korari ubona ko yabaye yamaze kuba nk'ikintu. Yego. Umuntu yatwita ngo iki, ni nk'umuryango mugari wabaye munini. Yego. Ubona ko wabaye ni nk'umuryango nyine mugari. Yego. Rero uwo muryango mugari mbona uburyo mu itorero ryacu biba bimeze bidakwiriye kugarukira hariya gusa. Yego. Hakwiriye kuba mu buryo bwo kwigisha abaririmbyi cyangwa se abakristo b'abaririmbyi itsinda runaka rya korari ni gute ryakwiteza imbere ubwaryo rigateze, kuko ryiteje imbere riba risize n'itorero. Yego. Kuko ubona ko hari ikintu tubura mu makorari yacu, amakorari abamo amafaranga. Yego. Ngira ngo dufite ibihumbi by'amakorari simbizi ndetse n'umupastor sinanayamenya, ariko tugira amakorari menshi. Yego. Natwe tuyabamo turabizi. Yego. Kuko korari yemeza kugura uniforme za miliyoni 5. Yego. Mu kimwe bakazigura. Bakabigura. Korari kavuga ngo ubwo bumwe bwabo babucuruje bakabushyira hamwe. Yego. Bakavuga ngo tugiye gukora ikintu. Niba ari abacuranzi n'urugero reka tuvuge. Erega abacuranzi ni bamwe, nubwo tuvuga ngo harimo abacuranzi b'abapagani pe. Abacuranzi ariko abo baretse tuzabaza mu kindi kiganiro. Mfite indi topic tuzaganiraho ivuga ngo ni kuki mu matorero atandukanye usanga abacuranzi bafatwa nka ministeri yigenga. Uretse kuhanosha ariko kuko igihe cyatugiye dore n'ikirere kirimo kiraducika tutaza kubura ishusho ryiza. Nicyo tuzaganiraho ubutaha, tuzakiganira ku bacuranzi nabo b'abapagani bo mu rusengero. Icyifuzo cyanjye rero numvaga impamvu navuze ngo harimo abacuranzi b'abapagani ni bamwe mu batuma amakorari yari afite igitekerezo kizima kuri bo. Yego. Bagisubizayo. Ni nabo banatuma ishusho y'abacuranzi bose abantu bayambara. Aturira n'umucuranzi ati nta mucuranzi ukijijwe. Na ya mazina muzi bajya bavuga abacuranzi benshi cyane. Abahashi. Ariko nagira ngo babwire ko n'abacuranzi. Abahashi se ko bavuga. Abahashi. Bene Gahini. Abamamyi. Mbega nda amazina menshi cyane. Urumva tugomba guca uwo mwuka, umucuranzi n'umukristo. Impamvu navuze ngo itorero ryacu ryadufasha nuko rigize umuco wo gushishikariza amakorari, nkuko rijya rigira undi muco wo kubashishikariza ibindi runaka. Yego. Bakavuga ngo ni gute ubwanyu mwakwiyubaka ntihakajya hagira umuntu uva muri mwe. Yego. Ngo agaragare hanze yuko yahuye n'ikibazo kandi aba muri community imeze nkamwe. Yego. Muri make dukwiriye kwishakamo ubushobozi. Yego. Tugafasha bikemu. Yego. Ni umunyamuryango wacu ameze gutya, aba muri korari Betania. Yego. Betania rero tumuzi gutya na gutya, ariko tushingiye ku bintu tubona afite uwamufasha gutya nta hantu byamugeza. Mbega bikaba umuco aho kugira ngo dukomeze kuko ari abo bacuranzi nari mvuze itorero rirabakeneye. Ariko nabo bacuranzi bakeneye iki? Itorero. Kandi natwe itorero turarikeneye. Nibyo bindi wavuze bamubemo. Ubwo rero numvaga ajya itorero icyo ni kimwe ryadufasha gushaka uburyo bwo kwibeshaho. Yego. Ikindi numvaga itorero nkuko ryubakiye ku muco w'itorero ryacu ubakiye ku makorari, niko njya mbibona. Amakorari ubona ko niko twamye, niko twarezwe, niko twavutse tubona amakorari mu rusengero. Ariko twirengagiza ikintu ku isi iri kugenda ikura kuri wa muziki wacu twahoze kare tuvuga ngo umuziki umuntu ashobora kuwucuranga gusa ngo umuntu akumva message wayumva, ariko biterwa n'ahantu
wizi cyangwa se n'inkomoko. Yego. Itorero rikwiye kudufasha muri hari amatorero amwe namwe afata abacuranzi bayo kuko yakubonyemo umunyamumaro igahita ikohereza kujya kubyagura kabigira binini. Yego. Kuko twebwe ubushobozi bwacu hano mu Rwanda biturabugira bwo kuvuga ngo dufite amashuri y'umuziki ahambaye iki n'iki hoya, ariko ugasanga bo baramutureba baramujyagira. Rero natwe barebye uburyo bafata abacuranzi bacu dufite ubundi ADPR imeze nk'ahari imbaraga supplying abandi matorero. Yego. Abacuranzi no kuvuga ngo ADPR ifite amaboko y'abacuranzi ariko atatanye, ariko nanone bitewe nuko nyine baturikuye. Niyo mpamvu usanga batumeze gutya abacuranzi ari gutya na gutya nta adresse, ariko burya bavuze ngo tugiye kujya dufata babiri mu ntara, umwe Kigali, nkaka abacuranzi 10 nibo twatswe bo kujya kwiga gucuranga irunaka mu gihugu runaka n'urugero. Wenda reka nivugire na baze badufashirize n'abandi noneho bagaruke bo banaduhugurira abandi. Icyo kintu gishobora no muri Samuel Imana yasabaga umucuranzi w'umuhanga. Ubwo buhanga rero twebwe nubwo tuhabwa n'umwuka wera ariko dusabwa no kuhabwa ni science na science. Yego. Tugire na science twifashijwemo n'itorero nubona rishobora no kutagushakira ariko wagira amahirwe wabona ahantu ujya kubyiga rikaba ryagufasha mu buryo runaka. Yego. Ni ibyo je numva murakoze. Imana gumutanga ubutumwa nanjye ubutumwa natanga mu gusoza ikiganiro nuko nasaba nk'amakorali cyangwa amatorero kureba abana bakiri batoya baba bafite impano. Yego. Za mpano zifitwe n'abana bakiri batoya bakazizamura. Yego. Kuko hari n'igihe usanga umuntu yego aracuranga ariko ugasanga rimwe na rimwe ntitsi n'impano. Yego. Ugasanga undi nanone arabikora ariko yaje wenda muri korali ko yabonye abandi babikora nawe abikora aho ngaho. Nibarebe ba bantu bafite impano koko bigaragara ko ari impano yabo umuziki, bashyireho ubwo buryo bwo kugira ngo babafashe banabazamure. Kuko babana nibatangira kwiga umuziki bakiri batoya ntago bazava muri ya korali babamo kandi bazi yuko itorero ryabafashije cyangwa korali zabafashije. Ubwo n'ubutumwa numva nagira amatorero n'amakorali. Cyo nabwo rero abacuranzi bagenzi banjye mu by'ukuri nukumva yuko dukorera Imana ntago dukorera umuntu. Hari igihe umucuranzi avuga ngo ngiye bari yabandeba nabi, ngiye bari yabagira gute ntibamemba ntacyo, ariko rimwe na rimwe ukibagirwa yuko atari abantu baguhamagaye, wahamagawe n'Imana ari yukorera. Ubwo rero abacuranzi bagenzi banjye nababwira ngo dukorere Imana, ibitubaho tubyihanganire, Imana izatugira n'inshingano zayo. N'inshingano zayo Imana izakomera ko yicwa n'inzara. Yes. Yego. Numva ari ubwo butumwa ngewe natanga. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane inshuti bakundwa mwese mwari mukurikiye Iyobokamana TV mu kiganiro n'abacuranzi b'abakristo twagiranaga tuvuga ese icyo bita umushahara cyangwa guhemba umucuranzi mu rusengero bikwiye koko kwitwa igihembe, se n'umuco ukwiriye koko, ese ahembwe yahembwa nande? Tubonye ko umucuranzi indangagaciro ya umukristo ariyo ya mbere iyobora umucuranzi. Umucuranzi n'umukristo nk'abandi, igihe cyose yakoreye Imana neza azabihemberwa, n'igihe cyose yakoze nabi umurimo w'Imana azabihanirwa. Ariko kandi twemeye ko impano Imana iha umuntu ishobora kuba n'impano ihindura ubuzima bwe, ishobora kuba n'impano imutunga. Tubonye ko kandi itorero umucuranzi arimo nirimumenye kandi nawe arimenye ko ari itorero rya Kristo, ari itorero bajyana mu ijuru. Murakoze, turabashimiye. Imana ibahe umugisha.